cyane impamvu ngo ni yuko mfite ubushobozi nkuko namwe mubibona muri iriya baruwa mwabonye namwe ndabonye ariyo mpamvu nanjye ni ibintu nabonye nkuko abandi namwe mwese mwabibonye na sano byaba bifitanye se nuko uri umuvugizi wenda w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi niyo mpamvu teo nifuze kutagira icyo mbivugaho erega nukureba ese ubwo kuko abantu bakibaza byinshi bavuga batariko se hariho n'abatangiye kubivugaho bavuga batariko se ubwo ubwisanzwe mu Rwanda bwaba buri hehe bwaba bugana hehe niba umuntu wenda ashobora kuba yatandukanya ibitekerezo n'umuntu bikaba ngombwa ko zimwe mu nyungu yabonaga zihagarara byaba bivuze iki ntacyo mwumva mwe bya nta ngaruka mwumva byagira se ku bwisanzure butangwa mu Rwanda ngongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online nizere ko mumeze neza cyane mukomeje kugira ibihe byiza cyane uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda mwategure kandi mugiye kugezwaho nanjye Nsengimana Theoneste umuvugizi w'ishyaka rya Darufa Umurinzi Development and Liberty for All ritavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda Mahoro Jean unasanzwe mu bagenerwa bikorwa b'ikigega cya leta gishinzwe gufasha abacitse ku icumu rya genocide batishoboye FARG yabwiye ikinyamakuru mu bavuko yabonye ibaruwa ku mbuga nkoranyambaga ivuga ko ubuyobozi bw'akarere ka Ngororero bwamusabiye gukurwa ku rutonde rw'abagenerwa bikorwa ba FARG Mahoro Jean uvugira ishyaka rya Darufa Umurinzi ritaremerwa n'amategeko mu Rwanda ni umusore wacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 avuka mu karere ka Ngororero mu murenge wa Ngororero nkuko yabibwiye umubavu mu ibaruwa yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga ikinyamakuru mu bavu gifitiye kopi isabira Mahoro Jean gukurwa ku rutonde rw'abagenerwa bikorwa ba FARG ibaruwa ikaba yarandikiwe umuyobozi mukuru wa FARG ibaruwa igira iti ishingiye ku ibaruwa umurenge wa Ngororero wandikiye umuyobozi wa karere ivuga imyanzuro y'inama y'abarokotse genocide mu 1994 nejejwe no kubandikira iyi baruwa ngira ngo mbasabe gukura ku rutonde rw'inkunga y'uburezi umugenerwa bikorwa bavuze ko yishoboye witwa Mahoro Jean mwene Gakeri Philippe na Uwabeza Telefoni bo mu murenge wa Ngororero akagari ka Rususa nk'uko byasabwe mu myanzuro yavuzwe haruguru iri ku mugereka w'ibaruwa iyi baruwa yanditswe ikanashyirwaho umukono n'umuyobozi w'akarere ka Ngororero Ndayambaje Godfrey yamenyeshejwe abarimo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu guverineri w'intara y'iburengerazuba perezida w'inama njyanama y'akarere ka Ngororero abayobozi bungirije b'akarere ka Ngororero n'umunyamabanga nshingwa bikorwa aka karere nubwo muri iyi baruwa bavuga ko uyu Mahoro Jean yishoboye ntibagaragaza neza uburyo yishoboyemo cyangwa ubushobozi bwe mu kuba ibyo yagenerwaga na FARG yashobora kubyibonera ikinyamakuru mu bavu cyashatse kumenya icyo umuvugizi w'ishyaka Darufa Umurinzi ritavuga rumwe n'ubutegetsi Mahoro Jean avuga kuri iyi baruwa maze kuri telefone igendanwa avuga ko nawe yayibonye ku mbuga nkoranyambaga ariko adashaka kuyivugaho byinshi Mahoro Jean yabivuze muri aya magambo aho yagize ati iri abaruwa donc en fait nta gugo nshaka kwitangaho comment kuko nuko nabonye kuri website y'ishuri ya urubuga rwa classe duhuriraho yego ntashaka kubivugaho ibintu byinshi ariko ntago ari inkuraho ahubwo ni ya ni ngira ngo kusoro gato ni umuyobozi wa karere wansabiraga ko nakurwa ku rutonde rw'abagenerwa bikorwa ba FARG Bivuze ariko ngo ubu ngubu ntago birashyirwa mu bikorwa n'ubwo ibaruwa yasohotse igusabira guhagarikirwa ibikorwa kuko ntekereza kubwo kuko uyu muntu asabwe hakurikizaho ubwo ko ashobora gushyira mu bikorwa ibyo yasabwe cyangwa ntabishyire mu bikorwa batanze iyihe mpamvu se yo kugira ngo babe bagusabira gukurwaho impamvu ngo ni yuko mfite ubushobozi nkuko namwe mubibona muri iriya baruwa mwabonye namwe ndabonye ariyo mpamvu nanjye ni ibintu nabonye nkuko abandi namwe mwese mwabibonye na sano byaba bifitanye se nuko uri umuvugizi wenda w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi niyo mpamvu teo nifuze kutagira icyo mbivugaho erega nukureba ese ubwo kuko abantu bakibaza byinshi bavuga batariko se
hariho nabatangiye kubivugaho bavuga batari ko se ubwo ubwisanzwe mu Rwanda bwaba buri hehe bwaba bugana hehe niba umuntu wenda ashobora kuba ya utandukanya ibitekerezo n'umuntu bikaba ngombwa ko zimwe mu nyungu yabonaga zihagarara byaba bivuze iki ntacyo mwumva mwe bya nta ngaruka mwumva byagira se ku bwisanzure butangwa mu Rwanda reka tuzabirebe reka tuzabirebe n'ubusabe reka ariko se wenda n'ubundi twaheruka kuganira utubwira uti hari inshuti zanjye zamvuyeho izindi zingira inama ziti wabivuyemo ibiki nyuma yaho tuganire nta bindi bitero bimeze gutyo by'abantu wakiriye donc icyo mpora mvuga mu Rwanda hari cyari ikibazo cyo kwishyira ukwizana ku burenganzira bwa muntu haracyari ikibazo cyo kudafunga urugo rwa politike haracyari ikibazo kijyanye n'ubwisanzure mu ngeri donc muri domaine yose noneho kutavuga rumwe n'ubutegetsi ibyo bikaba ari ikindi kintu ni inzira ndende ariko twese tuzafatanyiriza hamwe kugira ngo twubake u Rwanda rwiza rugendera ku mategeko ntabwo byabura ntihabura abagumya kukubwira yuko ibyo ukora atari byiza ko uri umwanzi w'igihugu ko ugamije kugarura jenoside mu gihugu n'ibindi byinshi mujya mubibona ku mbuga nkoranyambaga bandika n'ibindi byose biriya byose uretse no ntako kugaba bitero biruta ku nyandiko ziba ziri gusohoka mu binyamakuru zikuvuga n'ibindi byose zikorerwa batavuga rumwe n'ubutegetsi ofete nanjye ubwo ndimo iyo bibaye nk'ibyo ni ibintu tumaze kumenyera ariko kumenyera ntago ari ukubimenyera kuko tubyishimiye ariko nuko nta ndi mahitamo so umunyaduvuga ngo ibintu byagakwiye guhagarara kuko mu gihe byakomeza kuba uku nguku hari ibindi bintu byazaba bibi kurutaho kuko buriya abantu bajya bavuga ko jenoside yabaye mu Rwanda yakorewe abatutsi nibyo kuko yarabaye irategurwa ariko buriya n'urwango rukorerwa abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'abantu batumva kimwe na leta icengezwa amatwara ari bakorerwa n'ibindi bikorwa bibibasira bikabangisha abantu mu ruhame byazateriye izindi ngaruka zitari nziza zirenze izi ngizi tubona ukuguru hanyuma mu by'ukuri ubundi ni uri umunyeshuri ni ukuvuga ngo farije yakurihiriraga yego yandihiriraga ikanangenera amafaranga yo gufasha abanyeshuri bagena buri kwezi iyo wiga bagenerwa bita ya bursi yego mu kwiga no kubaho bivuze ngo ubwo ni cyo bagusabira bavuga bati wakirihirira n'ubundi turabona wishoboye ubwo iyo bavuze ko bagukopiye ubwo bagukopira ubufasha bwa farije bwose kuko ntabwo harimo buriya n'intuza gusa no kurihirwa kurirwa na bursi ariko buriya no kwivuza cyangwa n'igihe ugize donko nk'indwara zikomeye n'ibindi buriya farije iragira iragufasha ubwo igihe ibyo byaba bigize bibaye ukundi ubwo bisobanuye ko ubwo nyine bisobanuye ko naba ngiye ku ruhande rw'abafite amikoro ahagije yo kuba nakwikemurira ibibazo byose yaba iby'ubuzima yaba no mu bushobozi bwo kurihirwa n'ubushobozi bwo gufashwa kugira ngo mbashe kwiga iryo shuri wenda nubwo wavuze ngo ntacyo ubivugeho ariko nagira ngo baze biramutse bibaye urumva ubwo bushobozi bavuga urabufite niyo mpamvu nakubwiye nti ntabwo nshaka kuvugaho kuko buri ibyo aribyo byose ababisabye bari bashaka kuba bafite ibyo bashingiye njye ntasibe ariko nzi na njye nta wansuye simfite kampani nta kampani mu mujyi wa Kigali mfite nuko nta kazi gahemba buri kwezi mfite ubwo ibyo byose simbizi
aba icyo babivuze buri abashyingiyeho niyo mpamvu nirinze kubivugaho ariko wenda ujya kujya muri politike itavuga rumwe n'ubutegetsi hari ibindi bintu bibi wari witeze ko bishobora kukubaho wenda ubikorewe n'abandi bantu yaba abategetsi cyangwa abandi bantu bari mu buyobozi bwa leta hari ibyo wari witeze biba byiza iyo ugiye gukina n'ikipe uzi atake yawe na defense yayo uko imeze ikibuga nkeneramo ndakizi sobanukiwe nzi neza ibibazo abatavuga rumwe n'ubutegetsi bahuriramo nabyo ntabwo rero nagiye mu munyenga ngo nimbara kugera ahantu narinzi ko ari umunyenga ngiye mu nsange byabaye ukundi impamvu y'akarengane impamvu y'ubusumbane impamvu y'ipfa n'irigiswa ry'abatavuga rumwe n'ubutegetsi impamvu yo kudafungura urubuga rwa politiki impamvu iterambere ritagera kuri bose impamvu nahagurutse ntajya mu ruhande rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ntago nagiyemo rero mfite protection yuko ntazahura n'ibibazo ntangabo n'igisirikare nari mfite byo kundinda nta na negosiyasiyo nagiranye nabo babikorera abandi ko batabinkorera nanje ubwo niyemeje gufatanya n'abandi no kwemera ko igihe byaba bingezeho nanjye nabyakira nk'uko abandi bose babyakira umuntu adukurikiye yahita yibaza ese ubundi mahoro ni ibiki yemera ni ibiki yaharanira mparanira ukwishyira no kwizana kwa buri munyarwanda mparanira igihugu cyiza kizira amacakubiri kizira ivangura iryo ari ryo ryose ndetse igihugu gifite intumbero nzima y'ejo hazaza cyubakitse mu buryo umunyarwanda wese akibonamo yaba uri mu gihugu yaba uri yacyo mbese mparanira u Rwanda rwiza ruri hamwe mparanira ko abana b'abanyarwanda umunsi umwe hatazaba harimo ibigarasha ntihabamo interahamwe ntihabemo intore abantu akaba ari umujyi umwe ari abanyarwanda bamwe bari hamwe biyunze mbese ntihabeho ikibazo cy'uko noneho ubungubu kutavuga rumwe n'ubutegetsi ntibikibazo kutavuga rumwe n'ubutegetsi bikaba atari ikibazo ahubwo bikaba ari igisubizo cyiza gifasha aba u Rwanda kubaka igihugu biturutse mu bitekerezo by'abantu ariko batumva ibintu kimwe ariko bagamije kubaka igihugu cyabo ku myaka 26 yose Babi John Musamba yarabitse ibanga rikomeye cyane atashoboye no kubwira inshuti ze yewe habe no kurihishurira na bagenzi si umukobwa kandi si umuhungu yitwa Babi John Musamba wagaragaje ukuri ku myaka 26 ko atagira igitsina na kimwe n'ubuzima bumushengura yabayemo bwo kwihishahisha kugeza amenye iryo banga uyu ni umunyatanzaniya akazi wakomeye kuri iryo banga ryari rizwi nawe ababyeyi be ndetse n'inshuti ze za hafi mu bwana bwe ntacyo yari azi ariko amaze kugira imyaka akabona ko adateye nk'abahungu cyangwa abakobwa ku myanya y'indangagitsina byaramushenguye izina yiswe n'ababyeyi be ryarimo ibanga ryahishwe ariko nta muntu wo hanze washoboraga kumenya ko rifite icyo risobanuye nk'uko BBC dukesha iyi nkuru yabitangaje Babi John Musamba ubu afite imyaka 26 yavukiye mu bitaro bya Amana mu mujyi wa Dar es Salaam muri Tanzania ariko rero aho kuba umunezero ku babyeyi be ko babonye ikibondo bakubiswe n'inkuba umwana wabo ntiyari ameze nka abandi Musamba yavutse adafite imyanya myibaruko dukunze kwita imyanya ndangagitsina byatumye ababyeyi be bata umutwe babura n'izina bamwita Musamba yagiye kwimenyekanisha igihe yari agiye gushaka impapuro zo kumuha uburenganzira bwo kwiyamamariza ubudepite nyuma y'igihe gito babuze izina bamwita bamwise Babi ubusanzwe bari kumwita izina rya sekuru iyaba umuhungu cyangwa irya nyirakuru iyaba umukobwa ntawuzi uko marayika babonekeye bamwita bakurikije ingingo yo kumwita izina rya sekuru wa muntu mu Giswahili
giswahili babyita babu na nyirakuru w'umuntu mu giswahili bamwita bibi maze bamwita babi incamake y'amagambo babu na bibi haciye rero mu kwandika kubera bivugwa kimwe Musamba yandikwa ko yitwa babi nkuko Musamba byivugira ngo yashoboye guhisha ibi bintu mu gihe kinini cyane ibanga rikomeye cyane yashoboye guhisha n'inshuti ze za hafi yagize ati bambwiye ko bampaye irizina kugira ngo habemo babu na bibi kugira ngo hashize igihe bibaye nkagira igitsina bakanyita babu mu gihe byari kuboneka ko ndi umuhungu nari kwitwa kibibi iyo ngira igitsina gore ariko rero kugeza ubu nta gitsina na kimwe mfite byabagabo cyangwa gore Bobby John Musamba yamaze imyaka 26 ahisha ubumuga bwe bwo kutagira igitsina na kimwe cyabagabo cyangwa gore Bobby John Musamba yatangiye kwimenya afite imyaka 5 maze atangira kubona ko atandukanye n'abandi bana icyo gihe ababyeyi be bamwingingiraga kwemera uko ari avuga ko inshuti ze za hafi cyane zamugumye hafi maze zimubikira ibanga avuga ko ingorane nyamukuru yatangiye kuzigira ageze mu mashuri yisumbuye kuko yize mu ishuri ryigwaho n'abahacumbikirwa yakoresheje ingufu zidasanzwe kugira ngo ashobore guhisha ibanga rye kuko yifataga kandi akaboneka nk'umukobwa nubwo agaragara nk'umugore Musamba avuga ko afite imbaraga nk'iz'umugabo avuga ko imyaka ye yose yamaze yiga nta n'umwe washoboye kumenya ko afite ubwo bumuga karemano ubwo yavukaga byanditswe ko Babri yari umukobwa kandi n'ibyangombwa byose by'amavuko bimuranga niko byerekana amaze kuvuka ababyeyi be bavuga ko bafite abakobwa babiri n'abahungu batatu ariko rero mu muryango bafata ko bafite umukobwa umwe n'abahungu batatu hamwe nawe batashoboraga kumenya igitsina cye Musamba avuga ko umubiri we nta myanya myibaruka afite uretse kenge gato kamufashe yashatse nko kwihagarika hagati yako gace k'ikibuno hari gufuka gusa avuga kandi ko nta mabere afite ariko asanzwe aboneka nk'umukobwa Babi yakorewe ibipimo inshuro nyinshi mu buzima bwe afite imyaka 2 afite imyaka 6 afite imyaka 10 hamwe n'imyaka 20 muri icyo gihe cyose ibipimo byerekanye neza ko adafite imyanya mpuzabitsina byerekana ko adafite imyanya ndangagitsina byerekana ko ari umuhungu cyangwa umukobwa Musamba yashoboye guhisha ubumuga bwe kugeza igihe yatoreye urupapuro rwo kuzuza ashaka kwiyamamariza umwanya w'ubudepite biba ngombwa ko yandika ko nta gitsina afite mu kwivuga Musamba yimenyekanisha nk'umukobwa ariko akavuga ko arambiwe no guhisha iryo banga ku itariki ya 23 Nyakanga nibwo yatangaje ko atari umugore kandi ntabe n'umugabo icyo gikorwa ubwacyo cyari ukwimenyekanisha imbere y'abantu kugira ngo bamutore kuba umukandida mu ishyaka rimwe muri Tanzania mu matora azaba mu kwakira umwaka 2020 yagize ati nafata ko ahari hageze komenyesha isi yose ku bijyanye n'ibibazo byanjye kuko nabayemo imyaka myinshi mpisha ubumuga bwanjye nari nzi neza ibibazo abafite ubumuga bagira cyane cyane bijyanye no kunenwa nkumva ko ngomba gufata iya mbere mu kubwira abaturage ibijyanye n'abafite ubumuga ndi umudepite ariko rero kubw'ibyago uwo mwanya sinashoboye kuwubona kuva menye ko mu bisanzwe hari ibitsina bibiri ariko wagasanga nta na kimwe afite cyabaye ikibazo kuri we ijoro n'amanywa ibyavuye mu matora byerekana ko yabonye ijwi rimwe mu matora y'ibanze amajwi 5 yabaye imfabusa ariko rero yaratangajwe cyane n'uburyo abantu bakiriye amakuru ye avuga ko mu bantu benshi bari aho harimo n'abanyamakuru abenshi barize bamaze kumva ibye yewe ngo n'inshuti ye y'amagara yitwa Esther yari imaze imyaka myinshi igendana nawe yataye umutwe yumvise ibibazo bye Musamba yagize ati ko aragendanye cyane na Esther nk'inshuti magara ariko gye sinari nakamubwiye ibijyanye n'ikibazo mfite we yari azi ko ndi umukobwa wuzuye mbere yanambazaga ibijyanye n'uwo twaba dukundana ariko nkamushyiraho amayeri ntamenye na kimwe hashize igihe tutabonana ariko tuvugana kuri telefone hafi iminsi yose nubwo igihugu cyamenye aya makuru muri Nyakanga hari benshi mu nshuti zanjye za hafi bagiye bamenya ibijyanye n'ubuzima bwa Bobby John Musamba asaba leta ko yashyiraho amategeko aho imyanya abantu bameze nkawe Musamba arifuza ko ibijyanye n'ubuzima bw'urukundo byakomeza kuba ibanga rye bwite nk'uko bivugwa na muganga Bernard Mwambe umuganga mu bijyanye no kubyara kw'abagore muri Tanzania iki kibazo kizwi nka disorder of sex development anomaly de développement sexuel ni ikibazo gituma imyanya ndangagitsina idakura avuga ko hari ubundi bwoko bw'indwara bwitwa syndrome de Mayer Rokitansky Kusterhauser ituma umukobwa buri bice byose byo mu myanya ndangagitsina uyu muganga avuga ko ibi biba gake cyane ku bana b'abakobwa avuga ko usanga ari nk'umwe ku bana 2500 bavuka ibi biterwa n'impinduka z'imisemburo ifasha mu ikura ry'iyo myanya ku muntu ufite icyo kibazo ngo ashobora gufashwa akaba nk'abandi ariko ngo ku muntu umeze nk'uyu Musamba ngo biragoye cyane bitewe n'imico n'imigenzo yo muri Afurika uyu muganga avuga ko mu bihugu by'abazungu
b'abazungu bashobora kumubaga bakamushyiramo igitereko cy'undi muntu bakanamukorera n'inzira izamufasha kubyara uwo ngo nashobora no gusama inda akanayibyara iyo bamubaze bakanamwongerera imisemburo hormone ituma ashobora kubyara Abarimo abanyeshuri abakozi n'abashoramari bavuga ko hari ibibazo by'uruhuri n'igihombo batewe no kuba leta yarafunze kaminuza eshatu zigenga kubera impamvu yo yavuze ko ari ireme ry'uburezi riri hasi n'imicungire mibi University of Kibungo Indangaburezi College of Education na Christian University of Rwanda ziheruka gufungwa mu kwezi gushize zigaga ho abanyeshuri babarirwa mu bihumbi mu gihe zanakoragamo abakozi amagana abanyeshuri bamwe bari bagitangira kwiga abandi bari kurangiza bose ubu bakaba bibaza ikigiye kurikira umwe mu barimu we avuga ko ingaruka ruko ibye ubu byatejwe mu cyamunara urugaga rwa kaminuza zigenga ruvuga ko ari igihombo gikomeye abarugize bibaza niba hari abantu bakomeza gushora imari muri kaminuza zigenga Pacifique Mukamana yaratangiye umwaka wa mbere ikigali muri kaminuza ya Christian University of Rwanda yuwahoze ari ministri w'intebe w'u Rwanda Dr Pierre Damien Habumuremyi kuri ubu funze uyu nguye akabaregwa ibyaha by'ubuhemu bishingiye ku micungire y'iyi kaminuza yashinze Mukamana yabwiye BBC ati ahandi ntega hari ishami ry'uburezi icyongereza n'igifaransa ni Kabgayi cyangwa igicumbi nkibaza rero uburyo bwo kugenda uburyo bw'imibereho kuko ntabwo wajya kwiga ikabgayi ngo wige urarutashye Vedaste Ntagwabira we na bagenzi be bavuga ko bari bararangije amasomo kwandika igitabo no kugisobanura aho bigaga muri Christian University of Rwanda ati twiteguraga graduation aho kugira ngo umuntu ajye gutanga andi mafaranga nibadutegurira ikizamini hanyuma bagitsinze babahe degree zabo bazibahe UR cyangwa University of Rwanda ubwo nibo bazanzura kaminuza bazazi baheramo leta yo ivuga ko yamaze kumvikana n'izindi kaminuza kwakira abanyeshuri bigaga muri izi kaminuza zafunzwe abasigaye mu buyobozi bw'izi kaminuza mu buryo bw'agateganyo bemera ko gufungwa kwazo byatewe ahanini n'imicungire mibi yazo umutungo udahagije n'umwiryane hagati y'abanyirazo byatumye ireme ry'uburezi rigwa hasi ingaruka zo gufunga izi kaminuza ntiziri ku banyeshuri gusa abarimu n'abandi bakozi babarirwa mu magana bazikoragaho usibye ibirarane by'imishahara zibafitiye ubu n'abashomeri Pierre Celestin Muvunyi wigishaga muri kaminuza ya Kibungo yabwiye BBC ati kaminuza bayifunze mazemo imyaka 7 ingaruka byangizeho ni nyinshi cyane navuga nk'imitungo yanjye yatejwe cyamunara kuko kaminuza itashoboye kwishyura banki nk'uko nari narasezeranye nayo kandi kaminuza yari yarabisinyiye Dr Kariste Kabera ukuriye urugaga rwa kaminuza zigenga avuga ko gufunga aya mashuri bituma abashoramari bibaza niba kaminuza zigenga ari ahantu ho gushora imari ati ni igihombo gikomeye ku banyeshuri bafashe igihe cyabo bagatanga n'amafaranga ni igihombo ku barimu n'abakozi babuze umushahara bagiye kujya hanze baba bashomeri ni igihombo ku babyeyi bashoye amafaranga barihira abanyeshuri ntabwo byoroshye kubyumva noneho no kubashoye imari yabo aho ngaho baribaza bati ese barakomeza gushora imari muri za kaminuza zigenga twabibutsa ko leta y'u Rwanda yo ivuga ko abarimu bari bafite amasezerano y'akazi bazisunga amategeko Guhera tariki ya 2/2/2020 urukiko rusesa imanza rwo mu Bufaransa ruzatangira gusuzuma ubujurire bwa Kabuga Félicien kuri ubu ufungiye mu gihugu cy'u Bufaransa uyu akaba ashinjwa kuba umuterankunga ukomeye wa genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 kuwa gatatu kamena 2020 nibwo urukiko rw'i Paris mu Bufaransa rwanzuye ko Kabuga Félicien ukekwaho uruhare muri genocide yakorewe abatutsi agomba kohererezwa urwego rwasigariyeho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriyeho u Rwanda IR la MCT akaba ari rwo rwamuburanisha bisobanuye ko nta gihindutse yajyanwa iyarusha kuko ubusabe bw'uko yaburanishirizwa mu Buhorande bwanzwe kabuga ariko yahise ajuririra icyo cyemezo ari nacyo kigomba gusuzumwa ubundi kigafatwaho umwanzuro kabuga yatawe muri yombi kuwa 16 Gicurasi 2020 mu gace ka Asnières sur Seine mu Bufaransa nyuma y'imyaka 26 ashakishwa abunganizi ba Kabuga Félicien kuva mu iburanisha rya mbere bamaganye bikomeye umwanzuro uko uyu mugabo w'imyaka 84 y'amavuko nubwo bavuga ko afite imyaka 87 yoherezwa kuburanira iyarusha bakavuga ko akwiriye kuburanira mu gihugu cy'u Bufaransa ku mpamvu z'ubuzima bwe kuko ngo aribwo yabasha kwitabwa mwiburanisha riherutse urukiko rwari rwamaganye icyifuzo cy'abunganizi be cy'uko yarekurwa akava muri gereza ya La Sante afungiyemo mu mujyi wa Paris mu gihugu cy'u Bufaransa agashyirwa mu nzu acunzwe hifashishijwe inzogera y'ikoranabuhanga hanyuma akitabwaho n'abana abanyamategeko be
kandi baherutse gusaba umushinjacyaha w'urwego rwasigariyeho inkiko mpuzamahanga mpanabyaha IRMCT kuri urwego rwakwikura muri dosiye ya Kabuga Felicien igasigara mu maboko y'ubutabera bw'u Bufaransa. Mu isomwa ry'uru rubanza umucamanza yanze ubusabe bwose bw'uruhande rw'ubwunganizi, ategeka ko Kabuga Felicien agomba koherezwa mu nkiko za Runi akaba arizo zimuburanisha. Mu mategeko bisobanuye ko agomba koherezwa i Arusha muri Tanzania kuko ari nabyo biri mu mpapuro zisaba ko atabwa muri yombi. Mu 1997 nibwo Kabuga Felicien yashyiriweho na ICTR impapuro zisaba ko atabwa muri yombi kubera ibyaha birindwi akurikiranyeho birimo ibya genocide n'ibyaha byibasiye inyokomuntu. Ubwo IRMCT yasimburaga ICTR mu 2012 byashimangiwe ko Kabuga nafatwa azoherezwa i Arusha akaba ariho aburanira. Ifatwa rya Kabuga ryashyize ahabona iherezo ry'abantu babiri muri batatu bashakishwaga ndetse bagombaga kuburanishwa na IRMCT, aho umwe ariwe Kabuga yafashwe. Auguste Bizimana wabaye ministri w'ingabo we byemejwe ko yaguye muri Congo, naho uwa gatatu ni Porote Mpiranya kugeza ubu ugishakishwa. Ndabashimiye cyane mwe mwese mwakurikiye amakuru yacu, kandi tubabwira ngo nta bundi buryo bwo kugira ngo mujye mubasha kuyabona mu buryo bwihuse usibye gukora subscribe. Reka tubashimire cyane rero mwe mwese twabanye muri aya makuru. Reka mbifurize kugira ibihe byiza cyane, mukomeze mugira ibihe byiza cyane, turabakunda.